Allo? Yego yego. Ndi ku kazi hariya ku ivuriro, nsigaye narabonye akazi hariya i Kigali. Uwo bita Nyirangare yampaye akazi kuri televiziyo ye, arongera ampa akazi ku ivuriro aho bita Nyirangare Clinic. Ariko muri iyi minsi twabuze abantu, turi gukora serivisi ebyiri muri iyi minsi gusa. Imiti ihari ni iy'abantu babiri. Turi gusiramura abagabo n'abasore n'abasaza, tukongera tugacira imyeyo ba bantu, abadamu, abakobwa n'abagore. Ariko muri iyi minsi nta bakiriya bahari. Ibi byapa nabyo niba ari imitako ahangaha, iyo bimbwira ko bitazajya bibona abakiriya, umuntu akabica ahangaha, umuntu agenda akabimanika, amarangi, impapuro, ariko nta mukiriya uhari. Ndicara hano, inshinge, amasupana, nkabura umuntu usiramura. Ubuse koko tuzabigenza gute? Ni uku twibereyeho hano i Kigali. Ivuriro nta, hashize iminsi 3 nta n'igikeri ndasiramura, nta n'urukwavu. Ubu se nzabigenza nte koko? Kandi ivuriro turagura imiti, firigo irakonjesha imiti, amalaboratwari arapima imiti buri munsi ngo turebe ko yujuje ubuziranenge, ariko nta n'igihore cyangwa umubu ndasiramura. Ubu se ntibazanyirukana koko? Ivuriro rihari, Nyirangare Clinic, turasiramura, tugaca n'imyeyo ku bagore n'abakecuru, ariko nta muntu turi kwakira muri iyi minsi. Ubu se nzabigenza nte koko? Niba reka ntegereze ndebe, wenda muri weekend hari igihe njya mbona nkabona baraje, ndebe ko hari umuntu uri bubanzanire. Nintombora nkabona hari umuntu ubanzaniye, ubwo ari buze nyine. Nataza, ubwo ndongera ntawe, kuko izi ntibazampemba. None se nabigenza? Nta kundi, nishaka ari umusaza uri muri infirmerie cyangwa uri kuri bomboni, muzane musiramure. Nashaka ahita apfa. Gupfa se ni igitanga? Ninjye waba wishe umuntu bwa mbere? Imana yo ko yaremye abantu bane ikabashyira ku isi, yaremye Adamu, irema na Eva, irema na Gahini na Beri. Uwa kane ko yahise yica uwa gatatu? Gahini yahise yica uwa gatatu, Eva ahita amwica. Kwica umuntu njye nta kintu bintwara, ariko nkabona amafaranga. Umusaza mumuheke mu ngobyi, mumuzane musiramure, nashaka apfa, ariko amafaranga aze. Nose nzatahira ngo ni mu kazi, clinique ntibihari muri Kigali, ariko nabuze umuntu nakore. Oya, ntabyo, ibi ndabirabiwe mbana. Ngiye kuzashaka njye abakomisiyoneri, bazagende bajye ku mashansiye, bajye muri gare, bajye mu bamotari n'abanyonzi no muri resitora, banshakire abantu badasiramuye babazane. Kandi ubu muri iyi minsi hari ingo njya numva ngo zasenyutse, ngo umugabo aragera mu buriri mu gihe cyo gutera akabariro, yagera kuri wuncenca agasanga hasi wagira ngo harasudiriye, ngo bapfa ngo icyo bita ngo imyeyo. Abagore aka kanya baje kuyica ni isegonda rimwe, ni nko uko uzi umuntu ahumbya cyangwa asura. Imyeyo mba nayiciriye abagore nka 800 n'umukecuru w'imyaka 400. Imyeyo ibigenda irereta hariya, nta kintu njye waza umbwira. Wabanzaniye ko Nyirangare nawe aba ari aho ngaho yigenera mu mabizinesi, ari ku mateleviziyo, ari ku maradiyo, ntari kwibuka ibyo kuvura. Inshinge zigiye kumagara, firigo imiti ipfiriyemo ubusa. Busa tuzabigenza gute? Hari umuntu wari wambwiye ngo ari bubazane, ngo agiye ku ishansiye ngo kureba niba arabona abakozi. Niba atari bubabone simbizi. Reka ndebe, inshinge ziri aha ngaha, wenda ndajya kubona mbone baraje. Ndabona ahubwo ari kumpamagariramo, reka mwitabe numve. Nkupira, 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 nkupira. Karame mabuja. Yego yego. Wahiseho hehe? Ah, uri kubeshyara? Niho ndi na ya baje umugabane wa Afurika wampaye ko nzi gutema abantu neza, kubasiramura n'abakecuru nkaba ku myeyo, ndacyayambaye ni baje naga bazane. Niho ndi hano ku marembo ya clinique cyane rwose, ku marembo ya clinique niho ndi. Bazane, ndahari rwose, babangukane mabuja. Murakoze cyane rwose. Uzi ko imiti yari igiye kuzapfira ahangaha? Sawa, babangukane. Reka mbe nitegura n'ibikoresho mbere cya abagabo. Hari ikibazo nawe nushaka uzane n'abakecuru imyaka 900. Ah, ba ba ba, ese wagiye mu bakinnyi, mu bakinnyi ukabazana nabo bakajya batsinda ibitego neza? Ayayayaya, bazane rwose, imiti hano igiye gupfiramo ubusa. Jya mu makipe uzanemo abakinnyi tubasiramure, ujye mu tubari, ujye mu maresitora, ujye mu bamotari, ujye mu banyonzi, ujye mu batwa inkono, bareke kuzibumba, tubanze tubasiramure. Imyeyo turayica, ni ibintu tuzi cyane twaremewe ahubwo. Babangukane ndebe. Koko mbona nyagasani, n'umuganda ubushize bakoze hehe koko? Nibarangiza bajya bambwira ngo njya nta mafaranga, ngo y'intusi, ngo y'imitekano. Yakumye ngo nagusiramu. Ndagiye kuyisumba. Uzi ikintu kimbayeho? Mbaye nkigigeraho gutya, ngiye gushyiramo, ayirebye asanga imbwa y'ifirimbi, ahise anshyira ku ruhande rwawe. Uzi agahinda nk'uyu? Reba ntansuzugura ku mafaranga yanjye, 5000 byanjye byose akansiga. Uzi amafaranga nari namuhaye, nari namaze no kumwishyura amazi. Narangije narakubwira ngo banze mwishyura ra. Aze twigendere, ariko ibyo bintu wa. Yemwe mwiriwe. Mwiriwe neza. Meze mute mubyeyi? Ako kantu wongeyeho ni kabi singakunda. Nta kabi karimo ariko. Nuwo yaravuze ngo mukecuru kandi simbikunda. None se ko ndeba musa nk'abavuye gushyingura? Oya, tuvuye mu kazi. Muvuye mu kazi. Muri abayede, uyu ni bosi wanyu harya. Nari mbavanye ku ishuri. Bagapita ngo babita Ni ku ishansi. bagapita ku ishansi. Ku ishansi. Yako mana. Tuba dufite ibibazo Aba ari ibibazo. bitandukanye nyine. Oya, nta bibazo mufite Sanze gapita. tuvuye muri enjoy. Mwanjoye. Abahungu banjye ngo bavuye muri enjoy. Yehe. Tuvuye kunywa akantu dufata Bari bari gufata agacupa ahantu. Yeee. Mu kabari. Mufata n'udukume. Ariko ndumi. Urabizi cyane, urabizi cyane. Wamenye. Reka tube tuganira, nta kibazo. Ndumi. Yeee, bafata agacupa bafata n'agakume. Are we. Uzi ko nawe uri umusirimu. None se njye nkuze simba mbarura ntibancaho, umwe afashe agacupa afata n'agakumi baba nawe sara n'uyu se yako mana hambu curi. Genda kuze. Amubona. Yasanzemo imbere. Nawe akagakumi iye. Aho yazi kumutitiza. Namwe mwaganiriye muze tugende. Oya, bareka muse bana, uri shefu waho ukaba uyoboye abana bangana gutya, ukaba ubashyigikira. Oya, n'abana genda bita abana kuko barangana n'abuzukuru banjye, ukaba ubashyigikira ngo nibafate agacupa bafate n'agakumi, ubagira inama byibura yo kwirinda. Baririnda. Baririnda buriya, ahubwo ikintu numiwe wa mubyeyi, sinari nzi ko n'abakobwa b'iki gihe iyo yashatse ko guhura n'umusore burya ngo areba no kuri boro yiwe da. Bareba hirya. Dore bahungu. Bareba hirya. Tugende. Bareba hirya kabamba. Asanze adasiramu, asanze adasiramu, asanze adasiramu. Byose hari aho bikibaho. Muri kubivuga nka shavura, muri kubivuga Kandi hari gusa nka igihe shavura. bajya basiramurira ubuntu. Tugende, tugende ndi. Ariko nabuze n'ahantu natanga n'amafaranga. Udasirambuye se muri aba ngaba? Hari n'uyu musore wanjye, ariko ufitemo n'abandi, ufitemo n'abandi. Undi nini? Nanjye nawe. Mwese. Abahungu Mwese banjye bose muri ibihumbi. ntabwo basiramuye. Nubwo naringiye ariko ntabwo nakwishimira. Oya se. Abantu bangana gutya mwese ngo ntabwo Uri umuganga se burya? Mfite. Ntabwo dusiramuye. Tugende baza. Byanyabyo se. Wasanga afite bya bitaro bita ngo kirimateri, niba ari kirimateri. Muze, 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 ndabishyurira. Oya, nimuze. Muze tugende. Kuko namwe ko nawe gafite wa. Oya, ahubwo ndumye. Umusumari ufite ingofero Ndumye. n'udafite ingofero abafundi bayitera kimwe. Oya, njye ndabishyurira nimba iryo vuriro rizi kuko mudatunga. Rirahari. Rwose nawe ntusiramu. Njyewe burya nayobotse ahantu. Namwe mwabana uri gapita umusumari w'ibati ufite ingofero n'udafite ingofero bigenda kimwe. Uriya nari nzi ko uriya musumari Oya, ujya mu nimuze. giti neza. Oya. Tugende. Muze, muze abahungu. Ese dogiteri we ko ndetse None muganga se we karyamye ahangaha? Naha se. Muganga. Mabuja. N'uyu. Wowe urategereza abantu ukana. Muze bahungu. Uri mu biki? Ko mbona mufite ubwoba? Amadarubindi yanjye. Canga rero uhaguruka dore abantu baraza. Mbese ba bantu wazanye bari he? Wabazanye se? Koko. Uyu niwe dogiteri se? Oya se. Eh, musa. Aya, mugende, mugende. Witwa Nyirangare. Njye sinzi gusoma, sinabisomye. Ahubwo se Ibindi ni mu bireke kabiri. Kabiri. Uriya mudogiteri ni umudogiteri? Ye, aba yabuze abantu. Ese ko nsanze yasinze, buriya ntabwo ari buyicyongo? Oya, nta. Karibu, ni karibu, ni karibu, ni karibu, ni karibu. Mugende. Ngaho mugende. Bakire muga. Mwiriwe bose. Ariko uyu ngo arihuta umubanza. Eh, banza. Iki kimeze Bishoboka yakira, bishoboka wamusiramura agahita akira, kuko hari umuntu bari bahanye gahunda. Umushyirireho umuti wumisha vuba ngo afite. Byaba ari byiza kurushaho. Tugende, tugende mwicare mubonane na muganga. Kandi mwicara aho ngaho mutegereje. Aho hantu mwicare mutonze umurongo. Na ndaba ndi uwa kabiri wowe ntuce. Oya, icara hano tegereza abantu. Oya, njyewe nje kubafasha. Ninjye uri bubishyure. None ubibishyure. Ni shefu waho. Urabishyurira bose. Uyu Ese murakoze mu Rwanda. Ikibazo gikomeye. Uyu ni gapita wabo, baba ni abayenze n'aba. Atuzaniye abakiriya. Imbarutso y'uyu nguyu rwose niyo itumye Hera kuri nibaza ubu no kandi uyumva muga. Kubona banyuma afite amafaranga yenda Karame. Uwo umusilamu ruhita umushyiriraho umuti wumisha vuba. Mesaje 150,000. Yego mama, umusaruro masinde bayarumye mabuja. Uragisoza ageza anceho hano. Umuhe imiti. Ye. Yego mabuja. Gira vuba, gira vuba. 5000 ansuzugura. Nari naguze ebyiri. Yego karame. Uramenye batabasiramura mugahitamo mujya gukora ayo mafuti. Ntabwo aratangira ziba dushyiramo nk'umuti w'umwiza. Yego yego. Bashyiraho umuntu ubikiza. Uwo basoza ageza hano. Mbanze nkutega ibiganza byawe utaza gukora ku mukandara ukiyanduza. Yego yego. Waje kuvura wasomye kuri ka kantu. Izina rya Yesu. Hano abazimu bashya batandaraje. Dogiteri Afurika yampaye ninjye wavuye baba za mpunzi za hehe na hehe nanyweye abantu koko. Aho ngo enjenye. Ubu uyu muntu nansiramura nzakira. Tubanze tuvura abantu. Uyu muntu nansiramura nzakira. Dogite umva se umva. Uyu muntu nansiramura nzakira. None se patro bimeze bite ko ndeba ari kukongore? Nyirangare clinique ari hehe? Aya turashaka mabuja wawe. Ayo hano. Oya Waje yaje kwisira muzungu yaje gukina. Mureke umva boss yaje kwisira muzungu cyangwa yaje gukina hano. Mureke gato mureke. Banza ukorere uyu. Nacece natuze musiramu. Arita kirari. Ako kanya ni nko kureba. Bano bahita babona icyitegererezo cyane. Natuze. Wese buriya. None buriya yaratubye ngo harashira iminsi. Tuza. Tuza. Waje kwisiramuza waje gukina. Waje kwisiramuza uko na uyu muntu wawe yaje gahunda. Ngenda kwishyura nugira ikibazo. Waje kwisiramuza waje gukina hanga. Oya oya oya. Umukasi wuhe? Urisiramuza ni wisiramuza. Dogite. Nta muntu ugeze hano ngo ahave gutyo. Nta muntu ugeze hano ngo ahave gutyo. Urareka turagusiramura ntitugusiramura. Uyu muntu agira ubwoba, agira ubwoba. Mureka agende. Tuza oya ntabwo yagera. Oya mureka agende. Turagusiramura, turagusiramura ntitugusiramura. Aratinya iki? Aratinya turagusiramura. Ni ku mezi iminsi kasi y'abaganga ni ku mezi. Witinya nta kibazo. Nta kibazo. Witinya. N'abariya bose b'abayobozi nitwe tubasiramura uragira ikibazo cy'umva. Bwira umukozi wawe, bwira umukozi wawe reka tumusiramure. Humura, humura natwe niko byari bimeze. N'abandi bose niko byagenze. Oya nta kibazo. Ntabwo wawe ushobora kuwukuraho ni telekomande. Niko bawukura. Abaganga. Ese nawe uyu muhungu wanjye. Igitanda se umuntu w'umusore ni ngombwa igitanda. Ifoke yo mu kabari wayi. Ese nawe ceceka vana ahangaha. Wayi ifoke yo mu kabari. Tuza tugusiramure. Yihora ifoke yihora turabisubiramo nyuma. Turabisubiramo nyuma ni umurwayi. Ese tonde. Nogenda byarangiye. Reka mushireho umuti. Shiraho umwe wumisha. Shiraho umuti. Yewe nkaba. Shiraho umuti. Ariko se tonda. Umuti. Nimwiruke. Tuza. Ariko tonda. Nimwiruke. Shiraho n'igipfuko tuza tuza. Tuza kire gipfuko. Shaka kire gipfuko. Uratuma itatamuka kuva nayikase. Umva. Mungu wanjye reka gutera abandi bantu ubwoba. Gendera. Ngaho sakuza nayikase ugende itatamuke. Nimwiruke. Ntabwo ari wowe uvuze induru ngo bakwiye. Ngo bamwemera. Dogite gendera. Ubundi icyo gihe. Gareka. Itowe. Neza wamushyireho wa muti wumisha se. Nawushyizeho umuti wumisha. Reka nguhe ikinini. Reka baguhe akanini k'ububabare. Reka nguhe akanini. Reka nguhe akanini k'ububabare. Maze wambare ikizibaho. Yewe. Reka nguhe akanini. Wambare ikizibaho zitonde. Twe hano tuvura byihariye kimwe mu gitondo ejo uzagaruka tuguhe ikindi nimugoroba. Ngwino njya kugushakira taxi. Naho niyo iki kirwayi cyari kimeze naho karashyira ibinini. Ntabwo bagishyira mu gutwi. Kimwe mu ntoki arakimwaje, kimutwaze njenye, kimutwaze. Ngwino ugende wicarane dushake taxi voiture mbati. Ariko yewe kapita we, wowe wihute, ihute, amasaha arimo aragendana, dufite n'abandi bakiriya. Sindeba aba bana ari imibaya se si segonda. Ariko aba ni bane. Abashatse nanazegeranya Yera nkakatirana. kuraka, haguruka. Iyi mibeya, haguruka Kano wowe. ko karashaka no ubwoba. Haguruka sha. Haguruka. Humura, humura we, uzi ko nivugiri inyanza bitumye yahomba sha, ariko abanyerondo babaha barihe ngo babifatire. Ora bya binini ati nawe dore igishati cyaragitaye.